Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Amen. Isiganwa turi kugendera ku gihe. Mbere ya byose ndabashimira gushima Imana. Cya mbere ndashima Imana kubwo ibintu bigera kuri bitanu. Cya mbere ndashima Imana ko ari Imana. Hallelujah. Cya kabiri ndashima Imana ko ari Imana yanjye. Icya gatatu ndashima Imana ko inyemereye nkagara imbere y'ubwoko bwayo. Cya kane ndashima Imana ko kuri uyu mugoroba. Cya gatanu ndashima Imana ko iturinze. Cya gatandatu ndashima Imana ko iturindiye mu buntu bwayo. Haleluya! Kuko ibyo byose mu mwanya Imana icyubahiro. Rero ijambo tugiye kuvugaho ni ijambo rivuga kuramya Imana mu bibazo. Kwiga kuramya Imana mu bibazo. Haleluya! Twihuse katujye mu ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 22, turava ku murongo wa kabiri tugere ku murongo wa gatandatu. Haravuga ngo Mana yanjye ni iki kikundekesheje ukaba kure ntuntabara, kure y'amagambo yo kuniha kwanjye. Mana yanjye ntakira ku manywa ntusubize, ntakira na nijoro simpore. Umurongo wa kane, ariko uri uwera, intebe yawe igoswe n'ishimwe ry'Abisiraheli. Ba sogokuruza barakwiringiraga nawe ukabakiza, baragutakiraga bagakizwa, barakwiringiraga ntibakorwe n'isoni. Amen. Haleluya. Zaburi 22, wenda kuko turi kwihuta waza kuhafata mu mutwe cyangwa ukahandika, hanyuma ukaza guhasoma ugeze mu rugo. Rero uyu ni Dawidi nawe yahuye n'ibibazo nka bya bindi pasita atubwira ku cyumweru gishize. Hahandi usenga Imana ukabona iri kure yawe. Haleluya. Hahandi yaririye Imana aravuga, Mana yanjye ni iki kikundekesheje. Nawe yarize nka Yesu ku musaraba, yatatse nka Yesu ku musaraba, aravuga, Mana yanjye ni iki kikundekesheje. Nawe hari umusaraba yari ariho icyo gihe, aravuga, ni iki kikundekesheje ukaba kure y'amagambo yo kuniha kwanjye. Niko Bibiliya itubwiye ngo ni iki kikundekesheje ukaba kure y'amagambo ntuntabare, kure y'amagambo yo kuniha kwanjye, ngo Mana yanjye ntacira ku manywa ntusubize, nijoro nirirwa ndira, ndara ndira ariko ntunyumva. Niko Bibiliya itubwiye ngo ku manywa nirirwa ndira, Mana yanjye ntacira ku manywa ntusubize, ngo ku manywa ndasenga, ndagusaba, ndinginga. Nawe urabizi, uzi cya kibazo umazemo igihe kirekire, uzi uburyo wakinjingiye, uzi uburyo wahamagaye Imana, uzi uburyo wasenze. Wenda hari warakoze amasengesho uva mu y'umunsi umwe ujya mu y'iminsi ibiri, iminsi itatu, irindwi, 40, 21, hari n'abakora 70. Haleluya. Ukasenga ku manywa ndetse na nijoro, ariko ukabona cya kibazo ntabwo kigihinduka, ukabona uko cyari kirejo, ahubwo aho kugira ngo kigabanukana, ahubwo kirarushaho kwiyongera. Haleluya. Dawidi rero nawe yanyuze muri ibyo bihe, abona bikomeye, abona Imana yabaye kureye, aravuga, Mana yanjye ni iki gitumye bakureyo kuniha kwanjye, ni iki gitumye bakureyo kurira kwanjye, ni iki gitumye bakureyo gutaka kwanjye, Mana ntakira ku manywa na nijoro. Haleluya. Sinzi niba wari wageze aha Dawidi gusenga amanywa na nijoro. Hari abantu bazi gusenga bashyira n'ibirenge mu mazi, bazamuka n'imisozi. Nawe rero yabigezemo, ariko ku murongo wa kane ariwo nshaka cyane. Haleluya. Ariko arangije aravuga ati, uri uwera. Haleluya. Nubwo mutacira ku manywa ntunyumve, nubwo ndira ntusubize, ariko icyo nzi ni kimwe, nuko uri uwera. Haleluya. Aravuga ngo uri uwera. Dawidi yari amaze gusobanukirwa neza ko tutaramya Imana ari uko yasubije, ntabwo turamya Imana kuko yabikoze, ntabwo turamya Imana kuko yatwumvishe, ntabwo turamya Imana kuko tumeze neza, ntabwo turamya Imana kuko twambaye neza, ntabwo turamya Imana kuko yatwishyuriye amazu, ntabwo turamya Imana kuko yasubije cya kibazo, ahubwo turamya Imana kuko ari Imana. Haleluya. Haleluya. Yabikora itabikora ni Imana. Yabyumva itabyumva ni Imana. Usibye ko yumva, irumva, nubwo itabikora aka kanya, ibifite igihe yategeke izabikora. Haleluya. Hari umuntu ugize kumbwira, ambwira ngo Imana ijya yisinziriza. Uzi gukangura umuntu wisinzirije? Yeah, biravuna. Hey. Ugira gutya ngo byuka, wakagona. Uramworosora, umva, noneho akakwereka kumva yashyizeyo neza. Rero n'Imana nayo hari igihe nyine ijya ibidukora, ariko nubwo yabikora gutyo yirera. Haleluya. Twakiranuka twagwa, umuririmbyi yararirimbye ngo naho nakiranuka ngo isi yose ikabimenya. Haleluya. Bakakwita ya mazina, ukava kumuvugabutumwa, ukaba umushumba, ukaba bishop, apostles n'ayandi menshi, isi yose ikabimenya gukiranutse, bakaguha ibyubahiro bingana gute, Imana izakomeza ari Imana. Naho wava kuri icyo cyubahiro ukamanuka, ukagwa, abantu bakavuga ngo yaraguye, Imana yo ntigire.
kugwa. Hallelujah. Izakomeza ari Imana. Izakomeza yera. Wayikunda utayikunda irera. Wabyemera utabyemera irera. Yabikora itabikora irera. Yaguhindurira amateka itayahindura. Izakomeza yera. Hallelujah. Esa shimwe cyane. Uyu mugoro batuba twaje kubwira Imana. Nubwo mana yanje ndira cyakibazo kitarasubizwa. Nubwo mana bimeze kuriya. Nubwo wenda naburaye cyangwa bakansohora mu nzu. Nubwo minerivari batarayishura. Nubwo amateka yanje atarahinduka. Nubwo gutakira kumanywa na nijoro bikanga. Ariko icyonzi ni kimwe. Nukuri Imana yera. Hallelujah. Oh hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugoro bandanesere. Kuko turamye Imana yera. Ntabwo ciramya kubwo ibyo yakoze. Ntabwo ciramya kubwo ibyo yavuze. Ntabwo ciramya kuko icyo yadukoreye. Ahubwo ciramya kuko ari Imana. Oh hallelujah. Yahozeho iriho kandi izahoraho. Yesu ashimwe cyane. Isi yabyemera itabyemera. Bavuga ngo turi abasazi batabivuga. Imana izakomeza kuba Imana. Oh hallelujah. Bakumaza bazanga Imana yawe irihe. Yo ni Imana. Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Dawidi rero nawe yageze muri ibyo bihe bikomeye. Arangije aravuga ati Mana, nubwo bimeze gutyo, Mana ntacira n'unyumve, Mana niki kikundekesheje, wenda yari isuzumye asanga n'ukuri arahagaze. Ariko tujya dutsinda ari umuntu nk'uyu nka Dawidi nimba utamukunda koko. Tujya dutsinda cyane ku cyaha Dawidi yakoze, ariko tukagenda buhoro ku byiza yakoze. Ugasaba turi umuntu ndagira arasambanye ari umwami. Ariko niturebe ko yaramyaga Imana no mu bibazo. Hallelujah. Ngo tumwigire ko yaramyaga Imana byakomeye. Bari kumuhiga umunsi ku wundi. Nawe aririra Imana, nawe atakira Imana, abona amateka yanze guhinduka. Ariko akavuga Mana, icyo nzi ni kimwe, nuko wera. Hallelujah. Ku murongo ukurikiyeho noneho atangiye kwihamya. Aravuga ngo ba data b'Isiraheli, basogokuruza barakwiringiraga ntibakorwe n'isoni. Hallelujah. Nubwo wenda ngiye meze nkaho ngiye gukorwa n'isoni, ariko nzi ko hari abo watabaye. Ubwo batakozwe n'isoni nanje ntago nzakorwa n'isoni. Oh hallelujah. Ubwo hari uzi yagiriye neza, niba hari uzi yambitse, niba hari uzi yagaburiye, niba hari uzi yishuriye, nawe ibyawe ntago yabinanirwa. Nuko igihe kitaragera wirekera kuramya Imana. Hallelujah. Nta mpamvu nimwe dufite yatuma tutaramya Imana. Hallelujah. Nutayiramya ibihumbi n'ibihumbi bizayiramya, inyoni zizayiramya, ibiti bizayiramya, Yesu we namabuye azahiramo. Rero ibyiza Mordekayi niwe wabwiye Esteri arabibwira mva. Naho tutatuvuganira ngo tutabare, icyo nzi ni kimwe, abayuda bazatabarwa. Wenda bazatabarwa utabigizemo uruhare, ariko bazatabarwa. Rero wayiramye utayiramya izakomeza kuba Imana. Ibyiza rero ni uko nawe wagira uruhare mu kuyibwira ngo uri Imana. Haleluya. Ni uko nawe wagira uruhare mu kuvuga ngo Mana urera. Nukuri urera. Nubwo njyaho nicaye handuye, nubwo njyaho ibyo binyicije byanduye, ariko icyo nziri kimwe ni uko wera. Yesu ashimwe cyane. Ubuse rata dushingiye wenda tuvuze ngo yera kubera ibyo yakoze. Abamarayika ntabwo bakeneye imyambaro, nta biryo bakeneye, nta bagore, nta bagabo bakeneye, nta bana, biberaho gutyo gusa. None se kuki baramye Imana? Haleluya. Ahubwo bajya kureba bakareba mu gitondo irera, saa sita irera, nijoro mu gicuku cya nijoro bajya kureba bakabona irera, bareba aho yicaye bakabona harera, bareba ibiyikikije bakabona birera, barangiza bakavuga bati Mana urera. Hallelujah. Hallelujah. Mana yacu irera. Ni Imana yera. Yesu ashimwe cyane. Ntugaterwe ubwoba ni wowe wenda wumva gakora ibitangaza ukumva yacitse intege, nyine ujye umugira umutwaro, ariko ntukavuge ubwo nakarakara yaguye, nanjye reka nigwire. Naho yagwa Imana yamwishuriye ntabwo yaguye, izakomeza yitwa Imana. Hallelujah. Byiza mugirira umutwaro umusengere, ariko ntutere ikirenge muce, kuko Imana turamya ihora yera ku manywa na nijoro. Haleluya. Waba uri mu buzima bukomeye, waba uri mu buzima bw'inzitane, waba uri guca mu mwijima w'icurabindi, waba uri kugira gute, nta mpamvu n'imwe shiti yanjye, nta mpamvu n'iyi n'imwe yatuma utaramya Imana yawe. Imana ishimwe cyane. Rero nsoza uyu mugoroba ndavuga ngo Imana yacu rero. Ibikubaho n'abandi byababayeho. Kubi wihamagarira cya kibazo ikabicecetse, ntabwo bikuyeho ko ari Imana. Ni Imana kandi ntabwo bibujije kuba yumva. Ni Imana yumva kandi ni Imana ikora. Haleluya. Ni Imana yumva aho kandi ni Imana ikora.
ni imana yumva haleluya kandi ni imana ikora ariko ntabwo tuyiramya ku byo gije yakoze ahubwo tuyiramya kuko ari imana rero nta mpamvu nimwe izabibu zakwera imitini yato hitatoha izabibu zato azitatoha ngo bagahinjira ubusimyerayo ngo namagakura ngo ni namatungo bakava mu biraro ijari byo byose bamba bakuna bakagukunda cyane bakwanga bakakwanga cyane bakuvuga bakakuvuga neza cyangwa nabi wacira cyangwa ugacera wabaho neza cyangwa nabi waba mwiza cyangwa mubi imana yacihora yera haleluya ni imana yera ku manywa ni imana yera nijoro ni imana yera ku zuba ni imana yera mu mvura ni imana yera bikomeye ni imana yera byoroshye oh haleluya ni imana ikomeye kandi ni imana ishobora byose mumere imana yanjye icyubahiro nta mpamvu nimwe niyi nimwe ufite yakubuza kuramya imana wabyemera utabyemera amajwi yakubana menshi jya wihangana katimana nubwo mutakira nkabona nuri kunsubiza ariko icyonzi ni kimwe nuko wera haleluya aho kugira ngo uvuge ngo nta gushoboye nta kugize iki njya nkunda kuvuga abantu nujya nujya ubona ugeze muri ako kanya utangiye kuvuga mana ese bite ibyawe uri hehe ibiki n'ibiki jya umenya ngo uri kwinjira ahandi bavuga danger de mort wari wabona ku mapoto amapoto yo ku muhanda danger de mort sibyo ya mapoto yo ku muhanda sibyo ari amapoto yo ku muhanda handitseho ngo danger de mort mu kinyarwanda bakandikaho ngo uhegereye wapfa bandikaho ngo uhegereye wapfa bivuze ngo rero cya gihe uba utangiye kuvuga marange ese uriho ese n'ibiki ngenda guseze jya umenya abantu uri kwinjira handitse ngo danger de mort ubu ni ukomeza kuhegera no gupfurapfa haleluya abisiraheli byababaye barapfa koko rero aho kugira ngo tujye muri uwo murongo w'ahantu handitse danger de mort ahubwo twajya tuvuga ngo mana nubwo bimeze bityo mana nubwo bishaririye nubwo mana yanjye ari umuti ushaririye nubwo kubivuga bitoroshye ariko icyonzi ni kimwe ni ukuri imana yera mana yanjye ubahe umugisha mpamvu imana tuguhaye icyubahiro kuri imana yera tuzahora tukuramya ku manywa na nijoro kukurera mwami imana ikomeye inzabibu zakwera imizabibu yakwera bahingira ubusimwenyerayo ibintu byagenda neza tuzi ko wowe uri imana iyo mugoroba mana tuguhaye icyubahiro kuko uri imana yera kuva mana nijoro turaguha icyubahiro mwami icyubahiro n'amashimwe bibi byawe kuko uri imana yera mu izina rya Yesu amen
Thank you.